Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana ushaka kuba uri umusore ushaka kuba uri umukobwa uri umugabo cyangwa se uri umugore nta handi wabona ibisubizo bizima byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke bitari kuri iyi channel yacu ntugende rero utabaye umwe mu bantu bagize uyu muryango Uyu munsi rero maze iminsi myinshi mbahereza video nyinshi zitandukanye sibyo ariko uyu munsi ndashaka kugira ngo wowe musore wegere hano ndashaka kugira ngo unyegere muri makeya nkubaze nk'umwarimu wagutoje cyangwa se wakwigishije ibintu byiza byubaka urukundo mfite ibibazo nshaka kugira ngo nkubaze kuko ndizera niba uza gusubiza ufite amahirwe menshi yo kuba wakundana n'umukobwa cyangwa se uwo muri kumwe nawe urukundo rwanyu rukiyongera cyane nizere niba ufite kacya yaho ngaho cyangwa se ufite kofi ya no mwanya mwiza wo kufata kugira ngo utege amatwi ya ikintu cy'ambere ahanga umukobwa yashaka kugira ngo akundane nawe nuko abanza kureba ese urikunda so mu gihe wowe musore utikunda uhora ushyira abandi bantu imbere cyane kuruta uko wowe wenyine wakwiyitaho ni kimwe mu bintu bica intege umukobwa bigatuma akuvaho urugero ushobora kuba uri umuntu wumva yuko muri wowe kugira ngo ubone yuko wakirwa cyangwa se unezeza abandi nuko ibyo bavuga byose kuri wowe biba biri yes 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 ntabwo uzi kuvuga no mu buzima bwawe so iki rero ni ikintu gituma umukobwa acika intege cyane akagenda hakiri kare waba se ufite intego y'ubuzima ibi nabyo ni bimwe mu bituma umuntu yikunda cyane so kuko iyo wikunze ni kimwe mu bintu bigufasha no kuba wagira intumbero y'ubuzima ni kimwe mu bintu byagufasha mu kuba wagira plan you know so iyo umukobwa rero akujeho akabona yuko icyo kintu uracyujuje urikunda wishyira imbere Ikindi ukaba ufite intego y'ubuzima ni kimwe mu bintu bituma akugumaho. Ikintu cya kabiri ahangaha umukobwa yitegereza cyane ese waba uri umuntu ukunda kumva aho kugira ngo uvuge menshi. Ya iki ni ikintu nakubwira yuko hari abantu mu buzima ubona yuko iyo umuntu akwegereye ashaka kugira ngo akuganirize wowe umurusha ijwi ukaba ari wowe ahubwo wumva yuko wavuga cyane aho kugira ngo utege ugutwi mugenzi wawe iki rero ni kimwe mu bintu bituma no muri rusange abantu bataguma kubana nawe cyane kuko taguba umwanya wo kugira ngo ubumvirize so iyo umukobwa rero yabonye yuko uri umuntu wumva ni ukuvuga yuko ibyo azakubwira byose uzapenga attention detail kuri detail kandi ubashe gukemura ikibazo cyacyo cyose so kuba umugood listener ni ikintu cyiza cyane kiguhesha amanota yo kuba wakomezanya n'umukobwa ikindi ahangaha waba wizera mu bintu ibyo ari byo byose ushobora kuba ukora Hari igihe ubona yuko twisuzugura cyangwa se tukitesha agaciro imbere y'abantu mu by'ukuri ukibagiza yuko nabo ari abantu nkawe ukumva yuko utaha agaciro ikintu ushobora kuba wakoze ukumva yuko iby'abandi nibyo byiza uko yambaye niko ameze neza njyewe nta kigenda ukumva muri wowe wishyize hasi cyane iyo umukobwa abona yuko utizera mu bintu ushobora kuba ukora usa nkaho ufiteho dute usa nkaho wiyica intege usa nkaho mu by'ukuri hagize igikoma gatoya kukanya sije ahita hinduka ukava muri ibyo bintu so ni kimwe mu bintu bituma umukobwa adakomezanya nawe nizere yuko muri wowe ufite mu by'ukuri ikintu cyo kwizera ijana ku ijana iyo umukobwa ushaka kumwegera nuko ugomba kugira skills cyangwa se ubumenyi mu gutereta so mu gihe mu by'ukuri ubonye umukobwa ntabwo uzapfa kumwegera gutya gusa utazi uburyo bashobora kuba batereta ya nayo mpamvu mbibigisha umunsi ku wundi kugira ngo ubone ayo mahirwe menshi yo kuba wakwegera umukobwa so niba utazi uburyo batereta nyandikira ijambo aho hasi yego kugira ngo menye ubutahanze kubategurira video y'uburyo wegera umukobwa kandi umutereta mu nzira nziza ndetse
nta kuveho cyangwa se ntaguhakanire ya ikindi ahangaha waba uri inyangamugayo umukobwa ntazakwemerera kuguha urukundo niba muri wowe utari inyangamugayo n'ukuvuga yuko turatoranya cyane mu gihe mu byukuri uzwiho amateka yuko uri umuntu ugira amanyanga uri umuntu ushobora kuba uvuga ibintu ntubishyire mu bikorwa muri makeya ntago uri umuntu ufite uvuga ibintu ngo ubishyire muri mu bikorwa so iyo umukobwa rero abona yuko udashyira ibintu mu bikorwa urumva yuko ni ikibazo gikomeye cyane waba ushyira ibintu mu bikorwa ya ndindiri ibisubizo byanyu aho hasi muri comment uze kunyandikira umubare wabonye kugira ngo tumenye yuko watsinze ikizami waba ukunda gukora sport iki ni ikintu nakubwira yuko mu bakobwa iyo bashaka kugira ngo mugumane nabo nuko babona yuko muri wowe uri umuntu mu byukuri utaregeza ukunda sport ukunda ingorora mubiri so ukunda kuba wasohoka hanze ukunda kuba wajya gukina umupira ukunda kuba mbese ukeeping a shape yawe kugira ngo itaza you know urabizi yuko yuregeje gatoya ibintu bihita bihinduka ako kanya yanga ndimo ndakora challenge kuri Instagram yanjye yitwa mu gikoni kwa Natasha Kiza wazukansanga niyo waba uri umusore ya kuri sporo ni ibintu byanjye ni ibintu nakuriyemo so ndabikunda cyane n'ubu ngubu mbirimo so wadusanga mu gikoni kwa Natasha Kiza kuri Instagram ikindi kintu ahangaha waba ufite boundaries mu buzima bwawe ya cyangwa se umurongo ngenderwaho mu buzima bwawe sibyo ari abantu babaho mu byukuri ugasanga yuko ibintu byose biri wa sibyo ugasanga ntago ufite gahunda ngenderwaho y'ubuzima bwawe ntago ufite kuba wahagarika ikintu kuko kibonye kije mu buzima bwawe ibije byose mbese bikaza bikwinjiramo iyo umukobwa rero akubonye yuko muri wowe muri makeya udafite limite y'ibintu ibyo ari byo byose byinjira mu buzima bwawe akenshi ntago bakugumaho ari nk'abakobwa bakwinjiraho bakakugerageza ukabona azanye imico myinshi cyane ikugerageza cyangwa se ngo areba aho uhagaze areba uburyo ushobora kuba wa mu cyaha cyangwa se ukamubwira ibi bintu simbikunda cyangwa ibinka ibisimbikunda ibinda bikunda cyangwa se ukicecekera so iyo bakujeho bagakora ayo bagakora nk'ibyo bintu bashaka kugira ngo barebe uburyo uhagaze babona yuko utabikemuye mu byukuri bahita bigendera kuko bakunda kureba umuhungu uzi kuba yashyira umupaka niba urugero umukobwa yakujeho afite you know yishyize hejuru cyane kandi uzi neza yuko uri kumuha urukundo ruzima ukamubwira uti kuri njyewe iyo nakundanye n'umukobwa mu by'ukuri nkunda yuko ibintu byose bijya ku murongo niba ufite umwanya w'uko twakundana dukundane niba utawufite then let me know kugira ngo sine umwanya wanjye sinirirwe nkwandikira ntunsubize sinirirwe nguhamagara wanjye kwitaba telefone so uri ufite ijambo muri makeya ugomba kumubwira akamenya uwo uri we ikindi ahangaha waba uzi kwambara neza cyangwa se kwiyitaho nk'uko bikwiye iki ni ikintu nkubwira yuko giguhesha amahirwe menshi cyane cyangwa se amanota menshi cyane ku mukobwa iyo uzi kubikora neza ntubikore kubera yuko ugiye gusohoka hanze cyangwa se ugiye guhura n'inshuti ubikore ahubwo yuko bikurimo wumve yuko ni nka devoire ni nk'uko turya buri munsi ni nk'uko turyama buri munsi kwigirira isuku rero nacyo ni kimwe mu bintu by'ingenzi cyane so niba ugira isuku kuri wowe ijana ku ijana menya yuko ufite amahirwe menshi yuko wakomezanya n'umukobwa wishimiye kabuzi no kwambara neza kuba wakwambara neza guys nabazaniye imipira aho ngaho mu Rwanda ikaba yanditseho ijambo my mutima risobanuye ibintu byinshi cyane n'umutima wawe niwe wahisemo niwe muntu mu byukuri uri kwiyumvamo ijana ku ijana so umushakiye umupira
cyangwa se isengeri nkingi mu byukuri yagubwa neza kandi akagukunda akamenya yuko umwitaho. Niba ukeneye ibisobanuro byinshi wanyandikira kuri Instagram cyangwa se kuri Facebook Natasha Kiza kugira ngo nguhe ibisobanuro byinshi uburyo wabona imipira aho ngaho I Kigali mu ntara ndetse I Burundi Uganda ahantu hose wabuherereye wambyira kugira ngo abantu dukorana nabo aho ngaho baze kubikugezaho. Ikindi ahanga ushobora kuba ugendana n'abantu babagenzi bawe ese aba bantu bashobora kuba bakuziho yuko uri umuntu uri responsable sibyo ari abantu bana nabo ukabona tangiye kubya turiya muntu ati sinzi yuko hari icyo n'icyo azashobora kabisa ayo makuru akagenda nyeruka nyeruka akazagera ku mukobwa ukabona umukobwa mu by'ukuri ntago bimurimo bitewe n'izo nkuru yavanye hirya no hino so ubuhe buhamya waba ufite mu bantu bakuze ese bakuziho nk'umuntu uzi gushugurika bakuziho nk'umuntu mu by'ukuri uzi kureba ati nditeganyiriza kano kanya nejo cyangwa ejo bundi nzaba ndi guteganyiriza umuryango wanjye ya icyo ni ikintu cyiza kuba uri responsable mu buzima bwawe ikindi kintu waba ufite ubumuntu muri wowe guys iki ni ikintu nakubwira yuko gisobanuye byinshi cyane ku mukobwa niba utazi kwita ku bantu bari iruhande rwawe cyangwa se kubereka yuko muri wa ufitemo ubupfura cyangwa se ufitemo uburezi warezwe neza you know ni ikintu nakubwira yuko abakobwa bitegereza ibi bintu byose mu byukuri kugira ngo umwegukane nuko ugomba kuba ya waba ubyujuje so niba uzi kubana n'abantu neza niba uzi kuba uca bugufi ukabaganiriza niwishyire hejuru you know uri muri restaurant ntago utegeka bya bindi mwicara mukaba niko sha zana biriya niko nawe ngwino hano imbere y'umukobwa yabonye gutangiye kwitwararika like that utaciye bugufi utashyize ijwi ryawe hasi uko biriya akenshi usanga bitari no kuba bitari kuba uri kwishyira hejuru ahubwo ni ukwitesha agaciro mu bantu so ni byiza yuko tumenya kubana n'abantu kubaha umuntu uwo ari we wese yaba ari umukene yaba ari umukire yaba ari umuntu runaka guys twige kubana kandi duhesha agaciro umuntu uwo ari we wese kuganiye cyangwa se ukuvugishije yes icyo rero ni ikintu nakugira yuko kiguhesha amanota meza cyane ku mukobwa ikindi ahangaha umukobwa areba cyane ese iyo haje ibibazo runaka ese ni gute ukemura icyo kintu iki ni ikintu cyiza cyane bitegereza kuko baba bareba ati ese uyu muntu nitubana nawe inzu bakayidusohoramo azabyifatamo gute hari abantu mu by'ukuri ureba ukumva biguteye agahinda cyane wibaza uti barerewe hehe ninde muntu wamuhaye orientation y'ubuzima aho uba uri kumwe n'umukobwa wagira ikibazo ahubwo umukobwa akaba ari utangira guhangayika akaba ari ushakisha hasi na ruguru kugira ngo mu by'ukuri arebe yuko urwo rukundo rwanyu rwaguma hamwe so iyo umukobwa rero mu ntangiriro abona yuko haje ibibazo akabona yuko mu bintu bikuranga bya mbere nuko ugomba gushaka igisubizo cy'icyo kintu kandi kigakemuka aho kugira ngo ugihunge cyangwa ugisukumire kuri uwo mukobwa aba ari ushaka ibisubizo yes iki kintu niba kikuranga urabizi neza yuko ufite amahirwe menshi yuko wakwegukana uyu mukobwa ikindi ahangaha ntago twese turi abantu bari parfait mu buzima ese waba uzi guca bugufi ugasaba imbabazi mu gihe ubona yuko wakoze ikintu icyo ari cyo cyose cyabangamiye mugenzi wawe so iki ni ikintu iyo umukobwa kuganiriza mu by'ukuri yitegereza you know akenshi bazana drama you know agashaka akantu kazana ibintu byatuma utomboka kugira ngo arebe ukwihangana kwawe arebe uburyo ubyifatamo arebe yuko waca na bugufi niba ari wo byanaturutse ugasaba imbabazi so iyo yakubonyeho yuko muri wowe ufite icyo kintu cyo guca bugufi ugasaba imbabazi mu gihe uzi neza yuko wakosheje
cyangwa se mu gihe utanakosheje ariko ugasaba kugira ngo ariko ugashaka kugira ngo uzane amahoro muri urwo rukundo ni ikintu mu by'ukuri kimushimisha cyane nta mukobwa n'umwe wakwanga kugura urukundo ufite iyo kalite nk'iyo ngiyo ikindi ahangaha ese waba ufite ahantu ukura ikintu gishobora kuba cyagutunga iki ni ikintu mukobwa yitegereza abasore benshi bishyiramo mu mutwe yuko nta mukobwa wabana nawe ngo udafite ikofi cyangwa se udafite ibintu byinshi you know by'ubutunzi ariko muri makeya ubishyize muri logique nta mukobwa wakwemera kukugana cyangwa se wowe ngo umugane ubona yuko nta bushobozi afite esejo cyangwa ejo bundi ni mujya kubyara you know niki muzatungisha abo bana cyangwa se niki muzashyira hamwe ngo muzane ikintu cyabatunga you know so ni byiza yuko witeganyiriza wumve yuko ufite ahantu ukura income nibura yaba igutunga kuri ubu ngubu udasabiriza kibura aho ngaho gusa uri mu rugo kwa mama wawe na papa wawe nta kazi na gatoya uvanya amaboko mu mifuka ugashakisha hirya no hino niyo waba wafata umufuko w'amakaro ugashyira hasi ugacuruza cyangwa se ikindi kintu nibuka kera ndi umwana w'umukobwa mfite imyaka 15 byari bigoye cyane kugira ngo mbone ahantu nkura amavuta cyangwa se ahantu nkura you know ibintu by'ibikoresho abakobwa tuba dukeneye kenshi ndibuka sinzi umuntu wampaye nk'ibihumbi 5 by'amafaranga y'u Rwanda mera kuri ayo ngayo nkigira kuri MTN nkirangurira udukarita you know nkatangira gucuruza hari umwana wakoraga nko muri boutique aho ngaho iruhande nkamubwira sasa nucuruza uzajya ukuraho 500 umpereza inyungu nke ariko mbe mfite nk'icyo gishoro so urumva yuko kuba muri iyo myaka ntabwo byoroshye yo kubona n'akazi ufite imyaka 15 ukiri muri secondaire ariko kuba naragize nk'icyo gitekerezo muri makeya umuntu wari we wese nakwegera yabona yuko hari ahantu ndimo ndavana gakeya niyo byaba ari 100 cyangwa se 20-30 ni ibintu bihagije cyane so iyo uri umusore rero wowe sefutu ukaba ufite nawe ahantu ushobora kuba wakwitanga cyane kugira ngo ubonemo akantu ni ikintu gituma umukobwa mu by'ukuri akugumaho yes ubwo ubuhamye bwanjye ubwo nawe niba ufite ubundi aho hasi muri comment watuganiriza sibyo ikindi ahangaha umukobwa agomba kureba yuko wisanzura muri byose wifitiye icyizere ufite confidence muri wowe sibyo nta bintu bigutesha umutwe ngo ubibone yuko mu by'ukuri ntabwo biri kuri level yawe ibintu byose ubigendesha gakeya ukabyigaho ukamenya uburyo bikemuka so icyo ni ikintu navuga ko ari umwambaro mwiza cyane wo kwambara iyo umukobwa kikubonyeho yuko utari umuntu uri timide cyangwa se uri umuntu you know wumva yuko ya biriya ntabwo ari ibyanjye biriya ni iby'abantu bameze gutya na gutya aho ukavuga uti you know what ndagenda negere kiriya kintu kandi ngikore kuko nzi yuko ndi capable kandi nifite icyizere mfite confidence yuko ndagikora ni n'uyu mukobwa nubwo ari igitangaza ari mwiza you know nta kabuza ndakwegera kandi nkuvugishe kandi musaba urukundo so iyo umukobwa abona yuko namutinyutse ukamwegera muri ubwo buryo akavuga ati uyu muntu byagenze gute kuki ari kunganiriza tutari mu rwego rumwe abenshi abo ngabo nibo bagwa mu rukundo bakagukunda bitewe n'iyo confidence wigaragajemo yes ikindi ahangaha waba useka cyane cyangwa se kenshi gashoboka iri ni ibanga mu by'ukuri niba utarifite umenye yuko nta mukobwa wakugana so muri wowe ugomba kugira ikintu kikuranga cyo guseka toujours you know n'amaso yawe akabigaragaza you know lips zawe buri kintu cyose so iyo ufite icyo kintu ni ikintu gituma abakobwa mu by'ukuri bakuzaho ahangaha nakongeraho ikindi waba witegereza umukobwa mu gihe umuganiriza kuko akenshi usanga abasore benshi bimwa urukundo iyo baganiriza abakobwa usanga basa nkaho batari tayari bataraho ngaho niba uri kumuvugisha amaso yawe yakatishu yarebeshe hirya urebe hirya umukobwa araho ngaho imbere yawe ntabwo uri gufacinga amaso ye so mu gihe umukobwa ashaka kugira ngo aguhe urukundo nuko amaso yawe aba ari kureba mu mboni y'amaso ye
ingeso ugomba kumureba neza useka umwitegereza kuko ibi ni bimwe bituma mu byukuri abona yuko ibyo uvuga byose uri kubivana ku mutima ikintu cyanyuma ahangaha waba ufite kuba wakwitanga mu buryo ubwari bwo bwose mu gihe ukundanye n'umukobwa no mara what muhihe situation yariyo yose waba uri gucamo ese uri umuntu wagumya ukagendaho kugira ngo uciki intege mu rugendo rw'urukundo iyo umukobwa abona yuko mu byukuri uzana mugashyirira hano hamwe ukabona yuko witanga ijana ku ijana ni kimwe mu bintu mu byukuri bituma akugumaho kuko abona yuko mwembi mushyira hamwe mwembi murafatanya kugira ngo mwubake urukundo so umukobwa gusubishyiramo energy nyinshi ahubwo nawe urayizana mukashyirira hano hamwe kugira ngo mwubake. Nibyo bintu rero nari mbafitiye uyu munsi ibi bibazo wibuke unyandikire nibingahe wabonye kuri ibi bintu byose nabahaye kugira mu byukuri turebe yuko urapasinga. Nupasinga nibura 80% ni ukuvuga yuko wabuze nk'ibibazo bitanu bitandatu it's okay ni ukuvuga yuko mu byukuri ufite amahirwe menshi yuko wakwegukana umukobwa. Nubona yuko rero usubije nk'ibibazo bitanu cyangwa se birindwi muri liste yose naguhaye ni ukuvuga yuko dukwiye kongera gufata amasomo njyewe nawe sibyo kugira ngo ubashe kumenya icyo ugomba gukora kandi kizagufasha cyane mu gutuma nta mukobwa n'umwe ukwima urukundo so ku bantu rero babitsinze bravo I'm so happy uguraza kunyereka aho hasi muri comment uti muri iyi liste yose dore ibyo nabashije gutambuka ya unyandikira imibare nk'iyo ngiyo kugira ngo menye aho abanyeshuri banjye bahagaze yes nibyo rero kuri uyu munsi nizera yuko mu byukuri video yabaryoheye kandi hari ibintu byinshi cyane mwigiyemo wibuke kumpa thumbs up kandi wibuke gusharinga iyi video ubwo turi kumwe naho ubutaha ciao ciao Bye-bye.